Kuko iyo umuntu ashize hejuru undi agashira hejuru ntibigenda. Mwakabaye mwakumvikana, nta muntu wo ku ruhande uzaza kububakira urugo. Murimo murumva? Genda izo nama uzazigire nyoko. Niba ukora ni kuko utagiye ngo uhahe ngo nze ndi kurya ng'umugabo mu rugo. Ibyo nabyo kandi nicara aha umbwire neza. Bwahaguruka nkwerekeze. Haguruka njye mu miruho yanjye. Haguruka ngo umuherekeze. Urahaguruka ahangaha umaze kumbereza ibyo kurya. Gute ngewe kandenze irembo nangiza ngigendera, nuko mugasigara mu byanyu. Nubundi ko ndi maze kubona ko ari imyangaro gusa. Nagatangaye ikintu cyajwe nsanga nuza telefone atari kurira. Ubundi umuntu arira nta kintu arijwe nacyo. Ewe komeza wihangane cyo kandi ko zubakwa mwana wa mama. Hari igihe kizagera undi mani kagutabara. Ngenzi irembo nigende cyangwa nijyane. Nama nabagira urugo rwiza rugengwa no kubahana. Kuko iyo umuntu ashize hejuru undi agashira hejuru ntibigenda. Mwakabaye mwakumvikana, nta muntu wo ku ruhande uzaza kububakira urugo. Murimo murumva? Genda izo nama uzazigire nyoko. Genda nge ibyo ngibyo ntabwo bigize. N'umubyeyi wanjye mbiswe nigende. Genda. Ziriya ni zo nshuti zawe. Wasanga arizo zikugira n'umunebwe. Abandi barakora bagakora bakabira ibyuya bakubaka amazu meza, aho ngewe iyange iri gushaka no kungwaho. Gukora iki kwera umaze iki mw'uru rugo? Ese ko yaraciyeho akaza kunsuhuza? Yaraguciyeho? Bidutwaye iki kuba yaraciye hano akansuhuza? Ariko ndibaza n'abandi bose niko bubatse, cyangwa njye naragize nyine naratemesheje. Umva Iva, tuvugane gatoya dutuje, twere gukomeza no kuzamura ijwi hatagira n'umuntu twumva, sibyo? Ndagira ngo unyumve neza. Jewe ntabwo nshoboye kubana n'umugore utagira ikintu amaze. Nakuzanye nzi neza yuko tugomba gukora tugatera imbere. Bityo rero ntabwo mbishoboye pe. Singishoboye kubana no kubana n'umuntu utagira ikintu amaze. Ibyo ngibyo byumve ibyanjye nawe. Ndakeka uri umuntu mukuru kandi uri kubyumva. Ariko tesa ni igiki ntakora koko? Ko nzi ko nta kintu nagukoreye koko, nziza iki? Nziza iki koko? Njya kukuzana nakuzanye meze ute? Sinamurikaga none reba wowe uratoshye iboko n'iboko, ariko ngewe imitsi yanamye kweri. Nzongera kugira agasura. Ubwo ngewe nzongera kugira agasura ng'abandi. Nese ukora ngewe ntakora. Urakora? Ndakora. Mvuye kumuhina ingeze aha ngaha hari icyo mbonye cyo kurya. Niba ukora ni kuko utagiye ngo uhahe ngo nze ndi kurya ng'umugabo mu rugo. Nese narigwahije cy'amafaranga ko waraye yanywereye ukayamara. Kanywe nzobya. Naraye nyanywereye. Umva ngubwire. Wowe ntabwo dukomeza kugira ndi dukomeza kubana. Dukomeza kubana ibi bintu ngewe ntabwo nabishobora. Ibyo mbikubwire sinabishobora. Kubana nawe ndi kubibona biri kugenda birenga. Nese basi nakora iki kugira ngo mbabarire wongere kunyiyumvamo ntukakomeze kunzengereza? Ushaka kumenya ikintu wakora? Ukeneye kumenya ikintu wakora? Yego. Ikintu wakora ugenda uva aha ngaha. Mana nacumuye iki koko? Kubura cyane mugore w'umutima we. Ibyo ngibyo urabona umuntu yabishyira mu isafuriya cyangwa yabishyira mu gifu akabisya. Umva nkubwire, imyenda yawe iri umungumu. Ibyo ngibyo byo gukubura nushaka ubireke, nzahikuburira. Ufate inzira ugende, nimva mu murima singusanga aha ngaha. Ntabwo uri ikirabyo cyo gutaka ku meza ku buryo nzajya ngusiga aha ngaha nkagenda umuhini ukanyica, narangiza ngaza uteze amaboko wagira ngo ndi kuruwa ruje. Sinze kugusanga aha ngaha. Aya magambo mvuze nta nubwo nkeneye kongera kuyasubiramo. Arasa nk'umurabyo gusa. Bigirane ko nta babyeyi mfite, nta muryango mfite. Nta kinjugunyiye kirimo n'iki. Ndajya hehe kuko Mana yanjye, ndajya hehe? Karibu. Mbese ni wowe Devo? Nari ngarutse burya ubwo nagiye ntabwo nigeze nsinzira, ndetse kandi uracarira. Shaivu, ubu tuvugana none wasize anyirukanye, yambwiye ngo nantanganga. Ngo wiki ibyo byoroshye, ibyo nabyo kandi nicara aha umbwire neza. Nta muryango mfite, iwacu ntaho. Ndagenda nzerekeza he, ndajya he koko?